Ngiye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Yesu Kristo Umwami udukunda, Yesu Kristo waducunguye, waduhaye ubugingo bwe, ahabwe icyubahiro. Muri aka kanya keza tugiye gukomeza tuganira n'ubundi amagambo ya Bibiliya, ariko tunazirikana ibihe turimo byo kwibuka miliyoni ndenga y'Abatutsi yishwe mu gihe cya Jenoside yabakorewe, kandi dukomeza kwihanganisha abayirokotse, ndetse dukomeza gushishikariza no guhamagarira Abanyarwanda bafite umutima wa kimuntu kuwukomeraho, dushishikariza abantu gukomeza kunga ubumwe, kuba umwe, kuko ari byo twabonye ko nibwo Imana ibasanga, nibwo Imana yita ku byabo abunze ubumwe. Ahantu hari amacakubiri ntabwo Imana ihagera. Abantu bafite umutima w'ubugome, umutima wuzuye mu rwango, umutima urimo ivangura, umutima wikunda, ushyira abandi ku ruhande, umutima wirebaho gusa, abo ngabo baba batandukanijwe n'Imana, bubwa baba bitandukanije n'Imana. Rero dukomeze tubumwe, kandi dukomeze dusobanukirwe n'icyo birivuga. Tumaze iminsi tureba ibijyanye, tuvuga ku bijyanye na Jenoside, tuvuga icyo duheruka kuvuga, twavuze bijyanye n'imbabazi, kubabarira. Aho twaje kubona yuko Bibiliya mu by'ukuri icyaha kimeze icyaha, umuntu ukora icyaha yagambiriye icyaha, yitumye icyaha, gukora icyaha wihandagaje, Bibiliya igaragaza yuko nta zindi mbabazi, umuntu nk'ubwo nta mbabazi abakwiriye. Nyamara nanone tukabona yuko mu butumwa bwiza cyangwa se mu isezerano rishya, bitandukanye no mu isezerano rya kera. Mu isezerano rya kera umuntu wakoraga icyaha yihandagaje, umuntu wakoraga icyaha azi neza ko ari icyaha, umuntu wakoraga icyaha yakitumye, yakigambiriye, bahitaga bamukura mu bantu, bahitaga bamwica. Ariko mu Baheburayo igice cya cumi umurongo wa 26 uvuga ngo niba dukora ibyaha nkana twaramaze kumenya ukuri, nta kindi gitambo, ni ukuvuga ngo nta mbabazi. Ariko nanone ntabwo duhita dupfa. Oya, ntabwo duhita dupfa. Umuntu apfa igihe cye kigeze, kandi Imana irakomeza ikamuha ibyo kurya, ikamwambika. Imana irakomeza nyine ikavubira imvura ababi n'abeza. Ariko ntibikureho kuwucireho iteka, cireho iteka, ntibikureho ko wavutse ubwa kabiri, yavutse ubwa kabiri ari umwana w'Imana. Ni ukuvuga ngo urukungu n'amasaka birakomeza bigakurana, birakomeza bikabana, ababi n'abeza barakomeza bagaturana, abakiranutsi n'abakiranirwa barakomeza bagaturana hano mu isi. Imana ikabaha ibyo bakeneye byose, bakabibona kandi bakabibona kimwe, ariko bategereje gucirwaho iteka. Impamvu bivuze ni uko hari abashobora kwibaza yuko Bibiliya ivuga ngo umuntu ukoze icyaha yihandagaje ahite yicwa. Oya, ntabwo ari itegeko rya Bibiliya. Uwo muntu aciriweho iteka muri Yohana 3, utizera amaze gucirwaho iteka. Aho gucirwaho iteka ntabwo gucirwaho iteka ni nko gutsindwa n'urubanza,
kuko abize Yesu Kristo aragutsindishiriza. Iyo wize Yesu Kristo aragutsindishiriza. Ubuhindutse umwera n'umuziranenge mu maso y'Imana. Nta rubanza na rumwe ubugifitanye n'Imana. Biri amadini irwo babeshya yuko ngo hari urubanza ku munsi w'imperuka arababeshya. Nta rubanza ruhari. Ku munsi w'imperuka ikizaba ni iki? Nuko buri muntu wese azakira ibihwanye n'ibyo yakoze. Ibyo wakoze ni ibiki? Niba warizeye ufite ubugingo buhoraho. Ubikiwe ubugingo buhoraho. Niba wizera Yesu Kristo. Niba warabayeho wizera Yesu Kristo ufite ubugingo buhoraho. Niba warabaye mu isi utizera nubwo waba warabaye mu isi ukiranuka kwa kundi idini ribyigisha. Nta bugingo buhoraho ufite. Umunsi w'imperuka uzarimbuka. Ni ukuvuga ngo umunsi w'imperuka ni ukurangiza igihano. Abantu baciriweho iteka, abatizera baciriweho iteka, ku munsi w'imperuka rero kizaba ni iki? Ni uko bazahanwa. Guhanwa rero ni nk'uko nyine mubizi ko hakibaho igihano cy'urupfu, abantu bashobora guhanwa bakamara n'imyaka irenga 40 batarahanwa. Ndetse igihe kikaba cyanagera bakaba bava muri gereza cyangwa se bakaba babarirwa. Ego. Habivuze yuko umuntu utizera ahita apfa. Oya. Abatizera n'abizera bose barapfa runo rupfu rusanzwe. Nta nubwo ari igihano. Oya. Nta nubwo urwara ngo biba ari igihano. Oya. Nta nubwo umunyabyaha anishwa ku guhomba cyangwa byandi byose idini ryirwa ryigisha ntabwo ari byo. Ni ukujijisha abantu. Ni ukurangaza abantu kugira ngo batamenya icyo Bibiliya ivuga. Ariko uciraho iteka Bibiliya bivuga neza n'utizera. Uwizera aba avuye mu mwijima agiye mu mucyo, avuye mu rupfu agiye mu bugingo. Ni ukuvuga ngo uwo nguwo ntabwo acirwaho iteka. Ntabwo aciriweho iteka, aba ari umwana w'Imana kandi abaho adakora ibyaha. Abakora ibyaha bose baciriwe iteka. Abanyabyaha bose baciriweho iteka. Nubwo wabasenga. Nubwo babikora bakabyihana, ntabwo babibabarirwa kubera yuko niba warakoze ibyaha ubizi neza ko ari ibyaha urimo gukora. Ubizi neza. Nk'abakoze jenoside. Niba warakoze ibyaha ubizi neza ko ari ibyaha urimo gukora, uciriweho iteka. Wanze ubugingo. Icyaha ni iki? Icyaha Bibiliya ivuga ngo ni ubugome. Gucyaha ni ubugome mu rwambi rwa Yohana n'ubundi. Ngo nyamara Kristo yerekanwe kumaraho imirimo yose ya Satani. Yesu Kristo yamazeho imirimo ya Satani. Ariko abatamwizera barakomeza bakaba mu bugome. Icyaha ni umurimo wose, ni igikorwa cyose ukoranye ubugome. Hari n'abagira ngo akoze igikorwa cyiza ariko akagikorana umutima w'ubugome. Sibyo? Icyaha ni igikorwa cyose ukoranye ubugome. Cyaba cyiza, cyaba kibi. Cyaba cyiza, cyaba kibi. Ntabwo icyaha ari ukurya. Bibiliya yo iravuga ngo nuramuka uriye ushidikanya, bikubera icyaha. Nuvuga ngo buriya hari abantu kurya no kunywa bibera icyaha mu gihe abandi bitababera icyaha kandi ari ibyo kurya no kunywa bimwe. Ni n'ibindi bikorwa byose rero. Igikorwa cyose ukoranye umutima ushidikanya. Igikorwa cyose ukoranye gushidikanya. No gusenga usengana ku gushidikanya. No kwizera wizerana gushidikanya. Ukiranukana gushidikanya. Ibyo ngibyo byose bikubera icyaha. Gushidikanya. Gushidikanya. Ni ukuvuga ngo
muri aka kanya tugiye kurebera hamwe noneho amagambo avuga ngo guhana cyangwa se guhora. Nta masomo menshi ya Bibiliya ndibuze gusoma, nta nayo ndi busome ndayavuga mu mutwe kuko asanzwe azwi. Bibiliya iravuga ngo guhana no guhora n'iby'Uwiteka. Umuntu wamenye Imana, umuntu wabyawe n'Imana, ntarekuriwe kwihorera cyangwa se kwihanira. Ibyo ngibyo biri mu bushobozi gusa bw'Imana. Ni Imana yonyine ihora, ni Imana yonyine ihana. Abanyamubiri nabo abanyamubiri, abatizera, abisi, abakiri mu mwijima, abagikora ibyaha, nabo ntabwo bemerewe kwihorera. Ubutegetsi buhari nibwo buhana kandi bugahora. Ni ubutegetsi nibwo bubigena. Murabizi jenoside kirangira igihagarikwa hari hakiriho igihano cy'urupfu, hari abakatiwe igihano cy'urupfu ndetse gishyirwa mu bikorwa. Biriya ni gahunda ya Leta, kuko amategeko ashyirwaho na Leta, sibyo? Ntabwo bavuga ngo biriya ngo abantu barihoreye, oya. Biriya ni igikorwa cya Leta kandi Leta ibifitiye uburenganzira. Leta ifite uburenganzira. Nyuma barikuyeho iryo tegeko bashyiraho amategeko yandi agiye atandukanye, ndetse haza n'itegeko rya gacaca. Benshi barahano, bahabwa ibihano bitandukanye. Ibyo byose ntabwo ari igikorwa cy'umuntu ku giti cye, ni igikorwa cya Leta, sibyo? Icyo nshaka kuvuga, icyo mvugiye ibi byose ni iki? Ni uko ubundi kwihorera ni ukuba ufite umutima mubi, ufite umutima w'ubugome. Umuntu udafite umutima w'ubugome yaba yizera yaba atizera, uretse ko bigoye kuba utizera ukabura umutima w'ubugome, ariko biranashoboka. Ushobora kuba uri imfura pe, ushobora kuba ugifite ubumuntu muri wowe ku buryo udashobora kubona imbaraga zo kwihorera. Ariko noneho niyo wihoreye kiba ari icyaha, hehe. Bitarwa ngo umunyabyaha wihoreye abakoze icyaha ku Mana, hoya. Ahubwo akoze icyaha hehe? Ku butegetsi bwe. Ubusuzuguye ubutegetsi buhari, ubukoze inshingano zitari izawe, sibyo? Niyo mpamvu umuntu wihoreye Leta iramuhana. Niyo mpamvu umuntu wihaniye Leta imuhana. Yego. Iyo Leta iguhannye ntabwo biba ari icyaha. Iyo Leta iguhoye, sibyo? Ntabwo kiba ari icyaha. Noneho si no kuri cadre ya jenoside gusa, ni kuri cadre y'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Abamenye Imana, abana b'Imana, bakwiriye kubaho bazi neza yuko nako bazi ko, nta rwo ari kuvuga ngo ntabyo bari bazi ngo noneho bagiye kubimenya, hoya. Basanzwe babizi neza yuko guhora ari uk'Uwiteka, guhana ari uk'Uwiteka. Na bya bindi dini ryihaye byo kuvuga ngo barahana umuntu, nyine ntibigaragaza ko amadini ntabwo aturuka ku Mana. Mu itorero rya Kirisitu uhana, sibyo?
uhana guhana ariko guhana ndavuga gutanga punition ntabwo ari uguhana nko kubwira umuntu kuko ndabizi neza ko muri Timoteya hari cyangwa muri Tito hari avuga ngo uhane uteshe aho ngaho ni ugutanga ni ugutanga umurongo ni ukwerekana ni ukubicyitegererezo sibyo guhana iyo umubyeyi ahanye umwana we iyo umubyeyi ahanye umwana we ntabwo icyo ngicyo cyakwitwa nko gutanga nko gusubiza ibintu mu murongo sibyo nko gutanga umuco ku kintu runaka byitwa guhana baravuga ngo mbere yo ku abanyarwanda bagiraga uburyo bahanamo abakosheje ariko bitajyanye n'amategeko ariko bakoze ibyaha guhana ndimo kuvuga gufitwa uburenganzira na leta n'Imana mu mpande ariko byiza zitandukanye leta ihana ihana abanyabyaha bakoze ibyaha mu buryo bwo kwica amategeko reka tubivuge gutyo nta muntu usimbura amategeko nta muntu wemerewe gushyiraho amategeko ye ngo ahane uko abyumva oya nta muntu wemerewe kwihorera oya nta n'umwe nusoma bibiliya neza uri busange mu isezerano rya kera cyane cyane ko nyine guhora hariho amagambo avuga ngo iryinyo rihorerwa irindi ijisho rihorerwa irindi iyo wamenaga umuntu ijisho nawe bakumenaga ijisho bari strict cyane iyo wakuraga umuntu iryinyo nawe bagukuraga iryinyo iyo wacaga umuntu ukuboko nawe bagucaga ukuboko niyo munsi none hari ibihugu bikibamo hari amategeko akiba mu bihugu bigendera kuri sharia bya kisilamu ku buryo nyine ayo mategeko akakaye gutyo bakiyafite sibyo nyamara iyo abantu babikoze burya ntabwo baba bakoze icyaha iyo ari leta ibikoze ntabwo baba bakoze icyaha niba mu mategeko y'igihugu havuga ngo harimo itegeko rivuga ngo nugira gutyo uzicwa bakakwica nta cyaha bakoze bakwica bikurikije amategeko bakakumanika bakajya gute biriya rwose ushobora kubireka ukavuga ngo ni igikorwa cy'ubugome nta bugome burimo kuko niko amategeko nyine ameze nuriya ugiye guhanwa kuriya arabizi neza yuko mbere yo kujya gukora icyo cyaha yarabizi neza yuko iryo tegeko rihari rivuga gutyo ntabwo baba bamurenganyije rero ntabwo baba bamurenganyije nta muturage ariko wemerewe kwihanira oya noneho bikaza bikaza bikagera ku bamenya Imana bikaza bikagera mu isezerano rishya aho tutakiyoborwa n'amategeko ahubwo tuyoborwa n'ubuntu abayoborwa n'ubuntu iyo haramutse habonetse mukora icyaha cyangwa no nta nubwo bakora ibyaha abayoborwa n'ubuntu ntabwo bakora ibyaha ariko turacyaturanye na ba bandi batayoborwa n'ubuntu ba bandi bagendera mu mategeko ntabwo iyo badukoreye ibyaha sibyo nta burenganzira dufite bwo kubababarira icyo cyo ni icya mbere imbabazi zitangwa n'Imana imbabazi zitangwa na leta ariko ntabwo biri ekivara atazajya umuntu uvuga ngo narababariwe na leta hari benshi njya mbona baba jenosideri bajya hariya bakavuga ngo leta yarabababariye leta ni nziza rwose ni igikorwa cyiza cyane kubabarira abantu kugira umutima wo kubabarira kugabanyiriza abantu ibihano ariko hari benshi njya mbona babyuririraho bakibeshya yuko kuba leta nziza iyobowe na RPF inkotanyi yarabababariye nabo ubwabo iyo bavuze ngo yaratubabariye nabo nuko bazi neza yuko igikorwa icyaha bakoze ubundi bagombaga kwicwa sibyo kuko mu gihe bakoraga jenoside igihano cy'urupfu cyari kiriho biratangaje biranababaje kubona leta yakoze jenoside
ikayishoramo n'abaturage bayo bari bafite itegeko rivuga ko ukoze icyaha kimeze nka jenoside na jenoside ntabwo yari ihari nuvuga ngo kwica umuntu byari biri mu mategeko nuvuga ngo n'abakoze jenoside bari babizi neza yuko hakurikijwe amategeko y'igihugu cyari y'icyo gihe umuntu wese wishe mugenzi we wishe undi kuriya yagombaga kwicwa ariko leta mu bushobozi bwayo muri competence sibyo nkifitiye uburenganzira yagize gute yarabababariye abandi bagabanyiriza ibihano ikuraho igihano cy'urupfu hari benshi najya mbona bitwaza izo mbabazi bagendera kuri izo mbabazi bakagenda bareza agatuza bakajya mu rusengero bakajya kuvuga ukuntu bababariwe mwababariwe na leta ntabwo mwababariwe n'imana leta n'imana imbabazi za leta ntabwo ari ekivara n'imbabazi z'imana umuntu wakoze icyaha yihandagaje icyaha cy'ubugome ntabwo ku mana babarirwa umuntu wakoze icyaha yihandagaje bibiliya tubwira ngo ni ugutuka umwuka wera ni ugutuka uwiteka gukora icyaha cy'ubugome utandukanijwe n'imana ushobora kuba warababariwe mu idini ryawe ushobora kuba warababariwe n'abo wiciye ndetse ko ibyo bakoze byo ntabwo nubwo bibareba nabwo niba baranabikoze sava ni byiza ushobora kuba warababariwe n'ubutegetsi ariko utazibeshya yuko wababariwe n'imana rero icyo turiho cyo guhana n'ubundi nk'uko umuntu adafite uburenganzira bwo kwihanira sibyo niba udafite uburenganzira bwo guhana nta n'uburenganzira bwo kubabarira ufite sibyo se haba mu mubiri haba mu mwuka ntabwo ufite uburenganzira bwo kubabarira ubabarira ibyaha ni Yesu ntabwo ufite uburenganzira bwo guhana no guhora byose ni ibyo witeka rero n'uburyo Imana ihana n'uburyo abantu bahana biratandukanye kimwe n'uko Imana uko itanga imbabazi n'uko abantu batanga imbabazi biratandukanye ndavuga ubutegetsi nanone harimo abashobora kubyitiranya ntabwo ari kimwe imbabazi z'Imana zihoraho imbabazi z'Imana iyo Imana ikugiriye imbabazi kandi twese yatugiriye imbabazi muri Kristo Yesu irabyibagirwa biribagirana sibyo ntabwo ari ukuvuga ko Imana yibagirwa ariko iyo ugiriye imbabazi n'Imana amaraso ya Yesu atwikira amaraho akuraho ahanagura icyaha ntabwo dosiye yawe iba ikiri hariya babandi bakunda kuvuga ngo mana gutwandukura aha gutwandika ugasanga umuntu yashishikaye yanze kurya amaze icyumweru atarya ngo arimo arabwira imana ngo arimo arayihendahenda ngo imusiyo mu gitabo cy'urupfu ngo imwandike mu gitabo cy'ubugingo no ntabwo mu ijuru hari abamarayika bahorana branko yo kugusiba iyo ukoze ibyiza wakora ibibi bakakwandika oya biriya ni ibintu bidafite rimwe na kabiri byazanywe n'idini iyo wanze kwizera ubugumye mu gitabo cy'urupfu kuko igitabo cy'urupfu uvuka izina ryawe riri mu gitabo cy'urupfu kuko tuvuka dutandukanijwe n'imana uvuka uri uwo kurimbuka izina ryawe riva muri icyo gitabo gusa iyo wizeye igihe cyose utarizera nubwo waba ukiranuka uti nubwo waba usenga angana iki izina ryawe riba rikiri mu gitabo cy'urupfu kandi igitabo cy'urupfu kiri kwandikira kwa satani ntabwo kiba mu ijuru kuko ntabwo urupfu rufite inkomoko mu ijuru oya nyamara iyo wakira imbabazi z'imana iyo uzakiriye ni ukuvuga ngo bya bindi byose birarangira mu gihe ubutegetsi
ubumwe mushobora kuza kukubabarira sibyo ubukurikiyeho bukaguhana kandi ugahanirwa cyacyaha kubera ko bo nta nubwo bakubabarira icyambere ntabwo gisibama bahora bakigucyurira uhora ugenda ipfunwe ryacyo nebo zagukomokaho nubwo ngo kugira n'uwo musa none murabizi yuko ushobora kujya gutya ugasanga umuntu yaranarangije igihano ushobora kujya gutya ugasanga umuntu yarababariwe mu buryo ubuntu cyangwa yaragabanyirijwe ibihano ariko hari uburenganzira runaka adafite amategeko y'u Rwanda gutora no gutora hari ibindi bidahari yenda bavuga ngo umuntu uhamwe n'icyaha cya jenoside cyangwa ingengabitekerezo ya jenoside hari ibyo atemerewe ku mana siko bimeze rero ni ukuvuga ngo imbabazi zitangwa na leta zifite limiti zishobora no gutangwa mu buryo bwa politiki burya kuko leta yo ikikoresha ni politiki ireba politiki ibyo ukora byose biba ari politiki politiki rero ntabwo ari umwuka umuntu ashobora kukubabarira kubera impamvu za politiki kandi ibyo ngibyo barabyemerewe biratandukanye rero tubitandukanye kwihorera cyangwa kwihanira mu mpande zombi ari abamenye Imana n'abatamenye Imana ntabwo byemewe niyo niko birivuga sibyo nimukenera amasomo arahari menshi muzambwenya bari murakoze